ndashaka kubwira abantu bakunda byacitse bashyushya inkuru z'abaturanyi babo bagashyushya nkuru na bagashyushya rugamba twose ibyaha abantu barabikora nabazana ibyaha by'abandi kuri kamera nabo bafite ibyaha nkambabariye tukabika ama video y'abantu dufite tukabika ama audio y'abantu dufite tukabika nibihamya by'ubusambanyi bwabo tukabika nibihamya by'abagore bateye inda n'abagabo babateye inda ibi bintu by'umwanda tukareka kubizana hano kuri kamera kubera ko ndi kwibaza wabizanye ese umara kubizana wungutse iki buriye wungutse iki gufata umuntu w'umubyeyi ukaza kumwandagaza kuri kamera ngo ni umusambanyi ngo yatwaye abagabo mwababyeyi mwe ibi bintu mubona atari umwanda ese mubona atari ubukunguzi ntimubona yuko bizadukururira kaga mubona ko aka kavuyo kari aha ngaha Imana yakomeza kukwihanganira wambabariye nimba nanarwaye kandwaza wasanze mu gikaru kampugura nakwemerera bigakunda hakundi tubabazwa n'iki nimba umuntu yarananiranye ntiyananiranye iwawe muri saro ntiyananiranye muri kampani yawe wamuhaye makazi ariko warugerageje kuvuga aho ngaho wenda reka ngure kuri case nzi nimba umuntu avuga ati nge warugiye gutwara umugabo wa murumuna wanje ukumva ntacyo avugira warugiye gutwara umugabo wa murumuna wanje ese wa murumuna we nta munwa agira ese ubundi ntago twacya muri ibazo mu gikari rigabira ntago ari ubupfura bya bintu ni ubupagani bw'indenga kamera icyo ukoreye kamera nakayunguruzo muzajya muva hano kuri kamera ayo mwize twayamenye kamera zanyu twazibonye none sirikanze nkubwire nimba witwa evangelist ukitwa umukozi w'Imana nitwe ba mbere babika amabanga y'abantu sibyo ubika amabanga y'abagabo bakubikije ay'abagore bakubikije aho umugabo akubwira ati mbabarira duhure nkubwire nakoze amabi ntago nshaka ko uyu mwaka utangira nkiri umunyamabi kandi uwo mugabo akabikubwira uzu umugore we nimba uri umukozi w'Imana utagira ibanga ukaza kuvugira abantu kuri wambonye hanyuma ukicara ngo ufite abantu uyoboye cyangwa nabubwiriza ba bantu bwiriza hari abakobwa bari bukubwira uko basambanye hari abagore bari bukubwira ukuntu basambanye turakugirira icyizere gute ngo tuzakubitse ibanga ubimva ihamba kandi uri uza gutwikurura abantu ni komantera keshi bavuga ko umuvuga butumwa uza kuri YouTube abenshi nibura ngo 80% ntibabana n'abagabo bananiranywe abana n'abagabo nabo ngo zubakiye ku manegeka abandi nabati abandi bagore ni ingare ni nshinzi eh ikintu navuga aho ngaho abo bagore wenda twita abagore beza twita abagore beza baba mu ngo zabo abo batazubatse ku manegeka bazubatse byukuri bazi niherezo ryabo urumva ko ari abahanga abo ngabo nibo bari bakwiye kuza niba Imana ari kwiye guhamagara bari kwe gusukaho amavuta nanjye ntararengaho nababaza ngo kwiye YouTube umuntu wese ashatse ayizaho abo bagore bubatse zabo bari yes reka nizere ko gahunda zimeze neza nizere ko mukomeye cyane muri amahoro nta kibazo na kimwe mufite ni Baraka TV cyarimwe na mama Charlene reka tubahe ikaze tunabasuze bice bitandukanye mudukiye muherereyemo abari mu Rwanda hanze y'u Rwanda reka tubifurize ishya n'ihirwe ibyo muri gukora bicemo neza rwose nyagasani abehemo umugisha mama Charlene muraho neza cyane murakomeye turakomeye bahaye ikaze murakoze cyane by'umwihariko n'ubwa mbere tubakiriye kuri Baraka TV ariko bakurikiye mama Charlene si ubwa mbere babonyeho twifuje kumenya umwaka mwawutangiye neza yego uyu mwaka twawutangiye neza cyane kuruta imyaka yose maze ku isi yego ntabwo uyu mwaka nzawibagirwa nibwo bwa mbere umwaka warangiye ufite ibyishimo birengeje ibyo ntigeze nteganya kandi ni nabwo bwa mbere natangiye uyu mwaka mbona ibintu ntigeze nitegura yego ni ukuvuga ngo kuva mu mateka yawe wabaho witwa wakitwa wowe uno mwaka ni wo mwaka kubereye mwiza kandi impamvu anambere mwiza cyane nuko byantonguye kuko urabona ari ibyiza ari ibibi byose bizo tabiteguye hari n'igihe ubuvuga utapfu nzawurangiza nkuko nundi nawurangije mutangire nkuko ndi
nawe utangiye ugahora wumva yuko ariko bizahora ibihe byose rero Imana inkorera surprise natangiye umwaka neza kandi numva uyu mwaka nzawusoza neza nzanabonamo ibyiza byinshi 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 niko ndi kubyiyumvamo ariko kumbwira ngo abarokore ngo tumeze nk'abasazi ko ntukabarenganye mbese umurokore umurokore ko ashobora gufata amazi akayashyira ku mbabura yizeye ko ari bubone ifu kandi nta mafaranga afite nta naho ari bwikopeshe kandi akabona ubugarida mbese umurokore uba mu nzu umurokore uba mu nzu nta hakora nta wamwishingiye ati ku kwezi nzishyura ibisazi byacu gusa ntawe bibangamye ariko turibo yego rero iyo tuvuze dutya cyangwa se yutangiye utya byumvikana ko ubuzima bwawe ahanini bwiganjemo umubabaro yego ubuzima bwanjye kuva navuka nuko nakuze bwiganjemo umubabaro yego ariko nanone hakabamo ikindi kintu kijya kinezeza ukuntu Imana inkunda mu buryo budasanzwe Satani ataza kuturiganya tugatangira ikiganiro tudasenze reka tubanze dushyire imbere Imana kino kiganiro kize kuyoborwa na Mwuka Wera Imana turagushimye cyane mu mbaraga zawe zikomeye waduhaye kubaho no kuramuka utwongeje uyu munsi kugira ngo dutunganye ibidatunganyije dushyigikire mu mpande zacu zose ari twebwe abavuga ndetse n'abateguye iki kiganiro n'abadukurikiranye uduhe kwaguka no kunguka dukoreshe iminsi nk'abatayifite ahubwo tuyikoreshe nk'abayihawe y'inyongezo kugira ngo tukubere abambasaderi ubwami bwawe bwaguke kandi tugiye kukuvugira ibyo wakavuze uhibereye niyo mpamvu dukeneye support ituruka hera dushyigikire rero twese mu izina rya Yesu Amen. Murakoze cyane reka tubahe ikaze twizere ko mwebwe mudukurikiye muraza kuryoherwa havuyemo babandi nyine buraza kumererwa nabi ariko aba ari ku bwabo cyangwa se ko twicanga mutadukunda ushobora kuba ari ukumva kino kiganiro ngo utankunda cyangwa utakunda mu masharire ne kikaze kukubi ariko nkibaza ubundi umuntu yagiye muri komantari bityo byose ibiryo byose ntago abantu bakunda ibiryo byose hari abakunda ubugari abandi bagakunda umuceri kandi ukunda ubugari ntiyabizira ariko nanone nimba udakunda ubugari ntugomba kubutuka kuko abakunzi babwo bahari kandi burya n'amaresitora yose ba nyir'amaresitora ntago hari igihe umuntu yanga kujya kurya muri resitora bitewe n'uteka cyangwa n'uwayishinze ibyo rero ndumva nta kibazo ahubwo nkibaza umuntu uza muri komantere ngo mama share ndamwanga akandi ka comment atyo ubundi arakwangaje kurebera iki kiganiro ariko nabyo ni byiza nabyo ni byiza wende ko sabakoze nukumbwira ko anyanga kandi sindi bubimenye nimba anyanga burya umuntu ukwanga ntubimenye akakwanga ntubibone urwango rwe niwe ruvuna kuko njyewe hari n'abankunda ntabimenye kuko sinanabimenyera rimwe noneho wenda nk'urwego ngezemo si ntago nkibabazwa n'abanyanga kuko n'inshuti zanjye kuzijera birangora ubwo rero kuvuga ngo wanga amamasharirene n'ukuhagira inkoko n'uguhinga muri kaburimbo n'ugushingirira amashu kuko abakunzi ifite bonyine kubajera mu buryo bwo kuvugana nabo birangura ubwo nawe urumva yiyongereho yaba nteye umuruho rero abantu bakwanga ntacyo mupfuye n'abandi bakagukunda ntacyo bahaye ibyo rero ntacyo bitwaje yego inkomezi muri ubwo buzima bwagiye bugusharirira mbere yuko tugera kuri topic tugomba no kuganiraho nta kibazo inkomezi muri ubwo buzima bwagiye bugusharirira yabaye iyi hari umuntu udukurikiye uri mu buzima bugoye cyangwa se bubabaje bikaba byamuviramo kwiteranya n'abandi bitewe n'ubwo buzima arimo wowe inkomezi mu buzima wagiye uyivanaye okay Imana ifite ukuntu yandemye kuva navuka wenda nahera nkiri muto kuko natangiye umubabaro ndi muto ndi mutoya niga mu wa gatatu primaire mu wa gatatu naho natangiriye ndinda ngera mu myaka nk'iyo mfite Imana yanshyizemo umutima wo gukomera kandi ishyiramo umutima wo kumva ko nta muntu nyitayeho ku isi ari njye njyenyine bitavuze ko iyo umuntu anyitayeho ntabiha agaciro nzi no guteta ahubwo mbonye umuntu unyitaho mpita mwita umuterankunga ariko ntago mugira umuntu nashoreyeho imizi icyo ni icya mbere wenda nkiri umwana maze gukura
maze no gukizwa nukuri kose ibyiringiro byanjye byahise byubaka ku mana kuko mbere nari umwana sinari imbizi nubatse ku mana ndagenda nyubakaho fondasiyo ya yindi ikomeye itajegajega burya rero nimba imana yacu atari ikigwari natwe ntago twaba ikigwari kuko ifurisa nasi gukomera kudahungabana ndetse no gukomeza kuko nge narakomenda nakomeza no banda ndakomeje kandi ukomera unakomereka good yego ibyo bintu nta handi nabikuye nabikuye mu kwiringira imana narayifashe nyigiri ya mbere mu buzima abana mbashyira ku ruhande ikintu cyose cyo muri yisi ngishyira ku ruhande imana nyibanze imbere bishatse kuvuga ngo ikintu cyatuma nta imana cyangwa narutisha imana cyose cyava mu buzima bwanjye ariko ikintu cyatuma nkunda imana icyo ari cyo cyose naho cyamvuna naho cyangora naho cyankura kubiryo naho cyankura kwicyubahiro cyose ngomba kukireka ubwo rero nubatse ku mana niyo imfasha yego ntangira kukuganiriza ngo tuzakorane ikiganiro naganiriye n'umubyeyi umwe tumaze kuganira arambwira ngo uzatumye mama Sharif Baraka TV impamvu yabimbwiye yambwiye ati mfite abana bane ariko simbana n'umugabo wanjye ati ariko uburyo twatandukanye mu buratangaje nyine nabonye abizanye umugabo turatandukana tumaze gutandukana ati njyana abana babiri ariko nabonza kumva ko batari ngombwa ko mba mbafite mbajugunyira se ati sinashaka undi mugabo sinagira nte ahubwo nigira mu busambanyi urukumva arambwiye ati nshaka kuzanganiriza mama Sharene cyo numvise ibiganiro bye nkumva n'ubuhamya bwe numva nyine haraho nagize intege nke ariko nanone nyine sinicireho iteka mama Sharene wowe gufata decision yo kuvuga ngo mfite abana bangana batya ndi nge nyine nagiye nkurikira ubuhamya unafata decision yo kubana nabo nawe ntacyo rushingiye cyangwa se ntacyo rushinkije mu buryo bw'ubushobozi izo mbaraga mu mutima mama Sharene no kuri bavuye icyambere amaraso navutsemo yonyine umubyeyi wambyaye mama wanjye ni intwari mu buryo budasanzwe nuko bitakunda kwaza kuri kamera nange sinabimwemerera hanyuma ngo basangize ubuhamya bw'amateka ye icyambere cyambere navutse mu maraso y'ubutwa y'intwari kazi y'umubyeyi ari we mama icyakabiri nange character wenda zo gukomera no kwihangana zimwe nzikura kuri mama burya naho tuvuka naho harakonta aho tuvuka naho harakonta hanyuma ikindi ngiyewe njya gushaka nibwo nahise nkizwa bo mukirisitu yambabwira ngo natangiye gusenga muri 2002 nabatijwe muri 2003 nuzura umwuka wera muri 2004 yego yego mpita ntangira no kuvuga ubutumwa bwiza noneho maze kugera muri ibi bintu by'agakiza nabonye ukuntu Yesu yankunze ankunda ndi umuyaya ampa icyubahiro njye mfite icyubahiro kina mbere yuko nzaha kuri izi mbuga nari ngifite nazungurukaga igihugu cy'u Rwanda nkabwiriza ibiterana amaparuwase kuba abantu baterana bagahuza amaparuwase nk'umunani bagahuza imidugudu 10 ningahe bati dukeneye mama Sharirene nkicara hagati y'abantu nkabona ijambo ndi umuntu uciriritse wize makeya ndi umuntu ufatwa nk'umuntu udashoboye utanashobotse muri societe mwitorero no mu muryango ndi umuntu ufatwa gutyo hanyuma Imana ikangirira icyizere itishinze iby'itorero itishinze iby'umuryango itishinze iby'abambona nuko bambona ikavuga ngo ngusutseho amavuta uzaba umukozi wanjye icyo kintu nagihaye agaciro noneho mita mbona ibibazo nagize mu rugo ukuntu Imana yanyigishije kuba mu rugo ihita mita mbona umugabo amara kuna ukuntu yanyigishije kuba umugore ugomba kurera abana ikampa umutima ukomeye wo kwihangana ko nabonaga abantu benshi byarabananiye mita mvuga intumva umugabo n'uyu ni Yesu mukunda muri icyo gihe ndyama ku musambi kuko umugabo ntayatwaye ibintu byose byo mu nzu yatwaye matera
atwara ibitanda igikoresho cyose cyo mu nzu yaragitwaye sigara ndyama ku musambi ku mukeka natijwe n'urusengero ushaje uwo mukeka nkawuraraho nkajya kuvuga ubutumwa bwiza nahise rero sinya ngira Yesu ndamubwira nti nanjye kubwo urukundo wankunze sibira yampaka kubwo urukundo ya wankunze naraburaraga nkabwirirwa amara kuna nanjye aho kugira ngo nzakubure nzapfe bampambi ni nge nawe cyangwa kugira ngo izina ryari zatukwe ku bwanjye napfa bakanjya na rusororo mbwira imana ngo aho ntashoboye ibyo nshoboza sinzakubera ikigwari nkeneye kuzaba mu isi ku buryo nuba mu ijuru uzajya uvuga ngo mu isi mpafite umugore witwa mama Charirene biranezeza na n'ubu ndabiharanira ndabiharanira nakubwiye ngo ikintu cyose cyatuma izina ry'imana ritukwa nakigeze mu ruhare kigombe kive mu buzima bwanjye iyo ntego ya mbere nihaye noneho hakurikiraho akandi kantu kukuntu Yesu nawe mufite iyo mumaro yicara akavuga ati mu isi mafite umugore witwa mama Charirene arangije andundaho ikintu bita ibifaru byo mu mwuka azana imbunda nini n'intoya azana abakomando b'abamarayika abarwanira ku butaka n'abarwanira mu kirere n'abarwanira mu mazi arababwa ati mugende mu ndindire nde mama Charirene urukumva ukuntu nagiye mbyo iyo uri uwo mumaro ntabwo Imana igutakaza hanyuma ikindi tutabaye n'abakirisitu niryo juru ridahari nkunda kwiyubaha numva bimbereye reka mbabwire mw'abantu simpe nuko tuzajya mu ijuru no kwiyubaha mu buzima bwawe bitanga amahoro uzi kugira ngo ube umugore w'umusambanyi nuko atahana abagore batiturira ishyano rya ntwari iyo mugabo ririya shyano ryabyaranye n'umugabo wanjye rirya amafaranga y'umugabo wanjye abana bananiwe kujya kwiga uguzi ari kuza umugore wakuvumye nimba hari abagore bafite abagabo kandi uri umusambanye ntagura abantu abasore abasaza abagabo ngewe rero kuba muri stress z'abagore bantuka ngo nabatwari abagabo ye n'umwanda no oya rwose ntago bimbereye uzanzane rero nge nta muntu uzaguta ntago bimbereye urumva narindi kuvuga mu buzima busanzwe nubwo naho ijuru ryaba ridahari kuba nakicara naryama umugore akanyandika ati washyanwe wari umugabo kwa jina la Yesu byonyine iyo utari n'umunyabyaha ukora ibyo bidega umva ufite amahoro bura nubwo abantu bantuka ariko ibitotsi byabo ntibifata kuko ntaho bijya bijya hese njye unyise icyo ntari cyo gutese kuko njye w'icyo ndicyo nicyo ndicyo nyine ubwo yego ndumva ari nk'ibyo wenda navuga utanakejejwe wakwiyubaha ikindi byaha birarushye uzi umuntu ugusambanya akakuzanira umugati w'icyatanu akagusambanya akakuzanira minerva y'igihembwe kimwe birabyo si umwanda ubonye wabona ugusambanya akaguha amapaki y'imigati uzarya kugeza upfuye ubonye wabonye uwo musambare ntabwo minerivare y'igihembwe kimwe ahubwo akagwama minerivare yo muri gardienne no muri primaire no muri secondaire no muri kaminuza uzikwandurira ubusa umuntu aragusambanya kugira ngo akugaburire kandi n'ejo uzasonza ya mana wanze n'ubundi ukagira ute ukayikenera ibyo bintu by'imyanda rero no mu bisanzwe nanga umwanda nk'uwo w'ibyaha yego yikutubwire n'abadukurikiye mutumva avuze ngo wabona ugusambanya akaguha imigati uzarya ubuzima bwawe bwose yari urugero n'uwaguha na miliyari magana umva uzazange kubwa icyo cyaha n'ukuri nini se waziguha nabo ni abanyamibare barabiba bagasarura kugira ngo se yabiba bitanu yabiba ibihumbi icumi azi ko azasarura bitanu ntabwo bishoboka yego ubwo n'urugero nyine nari ntanze birumvikana bishatse kuvuga ngo guhemukira imana tukayivaho n'ubundi ntabwo twunguka urarira cyane ko abantu benshi bajya mu busambanyi ntabwo mbatutse mwaba mama ntabwo mbaveba nta nubwo muciriweho iteka ibyaha abantu bakora n'ibyiza abantu bakora byose ni isomo kuri twebwe uri kumva kuko natwe imbaraga z'imana zitaturiho twamera nk'abandi yego ariko ikintu bagomba kumenya abantu bajya gusambana baba bananiwe ubuzima bwo kwihangana
kandi imana nayo ndiko kubwira ntipfa kuguha ibirayi byayo bireko ntago ipfa kubiguha irabanzika kugerageza kugira ngo irebe kubikwiriye burya ni nayo impamvu barukore benshi bapfira mu igeragezwa iragenda ikabanzika bikwima kandi ifite stock ikabona inzara yakwishe kuko naravuze ngo ahari ibikorwa bya shitani iyi imana ibone iri bu profite mu imbaraga zayo irabireke kabikora kugira ngo iprofite hari gihe satana agaba igitero cy'abagabo akagufungira kukaza aho wakoreraga agafunga ishuti zawe zaguhaga agafunga n'abakugirira ugasigara uri gutya kandi ukeneye kurya no kubaho maze imana aho iriteraka nze ndebe ukuntu ari bubyirwa arukundo yirirwa dihaguza kumwe yirirwa vuga ngo mana aho wankwese nzakuvaho akabivuga mu ndirimbo no mu ijambo no mu mudiho no mu kanwa imana ikavuga iti ndaje ndebe ndaje ndebe rwa rukundo yirirwa abwira abantu ndaje ndebe uko nirwe mwango ndagukunda kanarira ndaje ndebe naho imana ibipimira ikakwitegereza ikabona urabyanze kwezi kumwe ameza abiri imyaka itanu imyaka icumi njye nkubwiye ko natangiye kurya neza muri 2019 na 18 mu kwezi kwa karindwi none natangiye kurya gatatu ku munsi ubari indi myaka yose nari umunyenzi ariyo naryaga mu gitondo sinaryaga nimugora n'indiho mu buzima bubi umva imyaka yose yangerageje ariko ubu ngubu ndarya kandi sinteze kongera sinze yeye baba we sinteze kongera kubibura ntago bishoboka naho izi kuzimu zazi kukumva ko bajya banjyana mu bapfumu wenda bazaza n'imandwa zo muri Tanzania niza hehe hari abarozi bakomeye nta muntu uzanyubikira imbere hengo ndeke kurya kuko ni igihe nashyizwemo ni yera yego yego mama shere wowe iyo witegereje cyangwa se ukitekerezaho ubona impamvu bagufata nk'udashobotse ari iyi okay ubundi reka nkubwire abana bose bere rimwe baramenyana burya hari abantu bahuza base ntibamenyane ko bavukana ariko amaraso yabo akajya kururana tuvugishije ukuri hari abantu utagomba kurenganya nkuko satani n'Imana badateze kujya imbizi bari abagabo satani n'Imana ntibateze kwiyunga ntibateze gusabana imbabazi hanyuma sabayoboke babo nibo bazasabana imbabazi Bibiliya iravuga ngo icyabyawe n'umwuka n'umwuka n'icyabyawe n'umubiri n'umubiri ubuse njya kubwira abantu ngo simpuza nabo mpurira he nabo umuntu muhuza bitewe naho muhurira uwo tudahuza akabona ntashobotse nashoboka se nahuriye he nawe ntago nashoboka kuko ibindimo n'ibimurimo ntago bihuye uvuga ko nshobotsa nanyemera nuko se umubyara ni nawe umbyara abo rero bazabaho bazabaho ibihe byose sha reka mbabwire naho imana yava mu ijuru ikavuga ngo dore umwana wanjye nkunda kandi nkamwishimira ikabivuga ku isi ntabwo abantu bose ariko babyumva yego abantu rero bahuza bitewe naho bahurira abo tudahuza ntabo mpurira ntaho mpurira nabo kandi ntago nenda kubibahora ntago nenda kubibahora buriya nishaka guhuza nabo nzahura nabo ariko nintashaka guhuza nabo sinzahura nabo yego si nushaka guhuza nabo uzahura nabo nibi ndashaka guhuza nabo ntuzahura nabo topic rero y'ino munsi nateguye kako tuganiraho iyo urebye abakozi b'Imana muri iki gihe ubwo ni topic twinjeho ibiganiro byashize yari bisanzwe katujye kuri topic nyirizina abakozi b'Imana muri no minsi uko bafatwa na societe nuko byari agakwiye kuba bimeze cyase uko mwifuza ko mwagafashwa na societe nuko ibifata ibafata ubu ngubu iyo ubihuje ubona ibafata uko mubishaka ikintu ushaka kubanza gusobanurira abantu bakunda kuvuga ngo abakozi b'Imana ni kimwe maze iminsi ngitekerezo ndashaka kubwira abantu ko abakozi b'Imana atari abafite bibiliya ndashaka ntubona ko ndi mama Charlene niyitiriwe izina ry'Imana nje kukubwiza ukuri ngo ntago nenga nitangeho urugero ntanduru nkeneye ujya gukritika kuri njye ugacumuzwa n'ibyo nakoze ugacumuzwa nuko nteye ubundi ninde wakubwiye ko ndi umukozi w'Imana iki kintu abantu babanze bagisobanukirwa kubera iki tuzi ko abakozi b'Imana ari abafite bibiliya tuzi ko abakozi b'Imana ari abavuga Imana
abakozi b'Imana n'abaririmbi by'Imana n'abavuga Imana n'abafite isengero rwose biragoye ntakagira umuntu ucumura ngo abakozi b'Imana bakoze gutya kuko wagutuma abakozi b'Imana benyewe Imana ikakubwira ngo jya kuri YouTube umbarurire abagore bakorera nimitse babakozi banje bazwi n'ijuru ko ari nge wabihereye akazi hanyuma Imana ikanakubwira ngo urobanura ba Satani nje kukubwira ngo usibye ko tuzi guca imanza no kwiyemera nta muntu washobora ibi kuko ibintu Imana ishingiraho kugira ngo ikwitwe umukozi cyangwa kwangaje guha akazi nta bantu ntabyo bazi nibintu Imana ishingiraho ikabona yuko atari yo yakwihereye akazi ntabwo abantu babizi nongere nibutse abadukurikiranye ko Satani arangaja n'ukwangaja Satani yangaje abakozi n'Imana irangaje kandi mwumva ikintu gikomeye ntago abakozi ba Satani bazaza bafite imirizo ntago bazaza bafite ubwoya ntago bazaza bafite amahembe nta nubwo bazaza bavuga ngo twahamagawe na Satani uri kumva ubwo rero ko kano narimbanje kunyuzamo ngusubiza ngo abakozi b'Imana bafatwa gute kibazo nuko muyora abakozi b'Imana n'abashatani kwa kutabimenya nange ntabyo nza ariko byose tukabyitirira Imana ariko ntacyo bitwaye nta juru tugira nta nikuzimu tugira ngo ikuzimu tuzahajyana abo twita abakozi ba Satani abo twita abakozi b'Imana tubajyane mu ijuru buriya niho Imana yaduhamirije tuzajya duca imanza batugushije urire ngo ni umukozi w'Imana kandi Imana rwose tugita uyu muntu namuhamagariye urumva ikintu gikomeye naho kuvuga ngo uko dufatwa muri sosiyete shitana z'ubwenge ntago shitana ari akagabo ntago ari agapusi shitani ni umuntu wabanye n'Imana ijuru ararize azi tekinike azi ukuntu yigira umucyo kandi ari umwijima kugira ngo business yafite ku isi ikomeze ikorwe niyo mpamvu yaje hano kuri kamera azanye na babakozi be kandi yari mu mwuka burabamenya wahishuriwe n'Imana urabamenya tu arangije abanyuramo abakoresha ibikorwa bibi kugira ngo ababwire ati nimubivanga ariko nimubivanga maze bose bajye bavuga ngo nabateka mutwe n'ababakorera n'ababakurikiraga ntibaba hariya rero hasigara umuntu ufite imbaraga z'Imana naho kuvuga ngo uko abantu bafatwa muri sosiyete nubundi nta mukozi w'Imana bakomera mu mashyi nta mukozi w'Imana bakomera mu mashyi nta ibyo bintu ni naho tubishaka ariko abatubanjirije ntago ariko byagendaga bajyaga kuvuga ubutumwa ba Paulo bakabakubita ibintu byitwa amabuye muri uru Rwanda nteye ibuye nahamagara Libu nawe urabizi ntiwandenza amatwi nuko nkubita ibyo bibuye by'ibigambo byanyu mukabihurutura ugakubita uti mama Charlene amabuye turi gukubitwa n'aya magambo ariko kera nta magambo byari amabuye gutya yego rwose kuvuga ngo umukozi w'Imana afatwe neza muri sosiyete cyangwa kuvuga ngo afatwa nabi muri sosiyete ntabwo ari byo biba bivuze ngo byahindutse ko atari umukozi w'iki atari umukozi w'Imana ariko ikintu gikwiriye kinakwiriye nuko nk'abakozi b'Imana dukwiye kwera imbuto zigaragara ko turi abakozi b'Imana ibintu biduturutseho mu ruhande rwacu burya ibintu bitaguturutseho ntabwo wabona ukuntu ubiyobora ariko twebwe mu ruhande rwacu turwana urugamba rutuma tutera indibu kugira ngo ababone ibyo bashingiraho badutuka kuko Satani nangabaho igitero nicyo nzigabaho igikomeye ntago ari cyo Satani yazanye igikomeye nicyo ngewe nazanye yego muri iki gihe rero muri rusange ni umwanda biteye iseseme biteye nishozi ariko nkatwe kuko nyine hari ukuntu tuba tubizi turabizi neza ko ntabwo isi igomba kudukomera mu mashyi ariko wagize uruhare kugira ngo izina ry'Imana ritukwe ntabwo bizarangirira hano yego mashare kubera iki iyo urebye cyangwa utereye ijisho mu bakurikira izi YouTube cyangwa se n'abajyaho abadamu bigishiriza kuki bakunda kuvuga ko abadamu bavuga butumwa badashobotse nibyo nakubwiye kuko nagiye ndeba nko muri commentaire akeshi bavuga ko umuvuga butumwa
uza kuri YouTube abenshi nibura ngo 80% nibabana n'abagabo bananiranwe abana n'abagabo n'abangozi bakiye ku manegeka abandi nabati abagore ni ingare ni nshinzi eh ikintu navuga aho ngaho abo bagore abo bagore wenda twita abagore beza twita abagore beza baba mu ngo zabo abo batazubatse ku manegeka bazubatse byukuri bazi niherezo ryabo urumva ko ari abahanga abo ngabo nibo bari bakwiye kuza niba Imana ari kwiye guhamagara niba ari kwiye gusukaho amavuta nanjye ntararengaho nababaza ngo kwiye YouTube umuntu wese ashatse ayizaho abo bagore bubatse zabo bari he bari he ubu intebe nicayeho hari wanayihagurukijeho rata none sizo mbyeyi abo bantu basaziye mu ngo zabo baraturenganya baraturenganya intebe nicayeho ntawe nayirukanyeho intebe uwo mugore wundi muvuga yicayeho ntawe yasunitse aha buri wese araza nimba abo bagore b'ingare abo bagore bafite izo ngo z'umuruho abo bagore bafite ingo ziri mu manegeka haribo baje ntago bigeze basunika abari mu ngo nziza ubwo rero ndumva kuba waho umuntu yahora umuntu ngo nibo bari hano ariko ubundi nkanagaruka nkavuga inti ariko ni nabo mufana ko mbona dukurikirwa n'ibihumbi 32 kaba mbona abo ngabo bandi bakurikirwa n'ibihumbi 20 ubundi aba bantu bavaye komuza mugakora subscribe mukadukurikira tukinjiza amadolari kubera iki mutaducikaho ngo mugende muturaza amajoro muduhamagara mutubwira ibibazo by'ingo zanyu murimo izo ngo zitari mu manege kada nitwe mugisha inama nitwebwe muraza igo kena twe zaratunaniye nitwebwe muraza amajoro mudutesha umutwe za message zanyu ziraba zaturembeje tutana bitaba mukenda kutwica tugasanga bafite abagabo navuga ngo ni cyagitero cy'abadayimoni kandi abavuga kuriya abavuga kuriya nabo baratumwe baratumwe kuko nta muntu beraho iyo udakorerwamo n'Imana ukorerwamo na shetani niwumva umuntu yavuze iryo jambo ngo abagore mameze gutyo uzahita umenya ukindi abo bagore bari kuri YouTube no mu miryango yabo barimo iyo ugenzi usanga nabashikibe barashenye usanga nabanyina bababyara ariko byabagendekeye n'abanyirakuruma ariko ugasanga kibaye ikibazo kandi mu miryango yabo birimo basaza babo barazishenye barumuna babo barazishenye vuga ngo ibyo dukritikaho mu miryango yacu biri nagira guti rwose abo ngabo nabo birirwa batugisha inama ko byanze mu rugo kandi nicyo kibazo gikomeye nimba tubabangamiye hano kuri kamera kuki dumara kuvuga bakaza kuturaza ijoro mama Sharene nanjye bimeze gutya ikibazo nuko nazangwa mwita ngo ni nziza ubundi se mubibwirwa n'icyari kamera ma mwestaye mu byumba byabo no mu mazu yabo ahubwo nuko turi ifura nubwo twashenye ariko dufite ubupfura dufite ubumuntu dufite n'indangagaciro kuko iyo abatutari tubifite twari kujya tubamenera amabanga nk'abo batwirataho ngo twarazishenye tuzaha twari kujya tumena amabanga yabo tukabihabaha ingero tubereka ukuntu izo muvuga ngo zirubatswe harimo n'izo muvuga ngo zirubatswe kandi zitubatswe ariko ntabwo turi mu ipiganwa gusa icy'ingenzi umuntu iyaje hano ahitamo ibyo ashaka nubona hari abazirimo uzajya bari bukurikira ubwo natwe dufite abazajya badukurikira kandi batanadukurikiye twebwe tuba twamaze gutanga umusada wacu mu kubaka umuryango kandi numva kuba umuntu yaza kubaka urugo ntakwiye kubizira ahubwo abakwiye kubizira n'abazisenye subundi ubundi izi ndashima z'abagore cyangwa n'abagabo ni gute bafata abantu nkatwe tububakira bakadutuka kandi tutabasenyeye nta muntu wari ukwiye kubabazwa n'uko mama Sharene yubaka ahubwo wakababajwe nuko naba naragusenyeye yego wakababajwe nuko yabara kujyanya umugabo ubundi abantu njenge mvuga nabwiye Yesu ntabantu bakunaniye sinjye uzabashobora njye gusaba Imana kuba mu nzu yanjye nyine mu gipangu cyanjye nyine kera nabwiye Imana ntituvugishije ukuri abantu bakunaniye ukabahunga ukajya kwiturira kure yabo urabona ari njye uzabashobora
sinshaka kuzajya guturana n'abantu mu gipangu ndashaka kujya mba mu gipangu cyanjye nyine kuko nimba koko abo bagore bakuri YouTube bavuga ibintu byo kuri mukabikunda mukabikurikira mukabagisha inama kuki mubahora yuko ngo bubatse kibintu ko twasenya ndumva kubaka nta muntu utakwe kudushyigikira yego reka wenda se no kubazaho gato se nabatandukiraho gato nubundi ariko biragaruka kuri babavuga butumwa bwashize hano kuri Baraka twakoze ikiganiro cy'umubyeyi umugabo we yatuzanira atubwira ati bimeze gutya mu mama witwa Esther ariko birangira bitewe n'ibyo umugabo yatangaje libi mutaye muri yombi nandi kuganira n'umugabo witwa Asman ari kumbwira ati bino bya abagabo y'abagore batanga ubuhamya undi yagahagaze ati biriya ni mu rugo iyo birenze mu rugo bikagenda rero abari ikibazo we kubwawe wumva byari ngombwa kaza ari yatabwa muri yombi reka rero nkubwire ese yatawe muri yombi baramufunze ese burya ntago narinzi ko leta igireba ibikorerwa aha hantu ubwo se yafunzwe nande ni polisi Dibu ndayibaniye nange yongeragereza uri amugabo nari kumujyanamo tuvugisha ukuri kuba ibintu byabera mu ngo bikajya habona hari umuntu uza mu mwuka wo kubaka sibyo abwira abantu ati bimubireke bimubireke ngira icyigisho kuri mama Charlene nigeze ntanga icyigisho kivuga ngo gukemura ibibazo hatabaye amakimbirane burya njya ni nabyo nigisha abagore iyo ndimo kwigisha abubatse abari mu ngo zabo cyangwa nabibana mbigisha mbabwira ukuntu tugomba kwiga mu kintu kitwa gukemura ibibazo hatabayeho amakimbirane intonganya no kurwana no kugera gute ariko nimba umuntu w'umugabo uri umugabo ajyaza aza hano ntago yaje gutanga ubuhamya oya yajeje kuvuga ati ngiye guhangana n'uriya mugore mworosore abantu bamumenye muri macyaje aje kumutesha agaciro niyo misiyo yari muzanye kuba ari muri gereza nagenda baryamyeyo rwose mana bamufunze barakoze nabandi babirebereho umuntu uzaza hanaje gusenya ntabwo bizamugwa amahoro n'umuntu uzahanaje kubaka ni ibintu biba bigaragara uri kumva Azariya rero yarakwe gufungwa bibaye na byiza bazamukatire azaveyo yaramenye agaciro k'umugore yego bibaye byiza abana mukatira nyine se ubwo kumufunga byonyine urumva ibazi bamufunze bakamumazamo iminsi 6 byaba ari bibi ejo umukuru wari yampaye audio ivuga ko bashaka kumufunga hagati cyaha yakoze gifungwa burundu ariko nta cyaha yakoze gifungwa munsi y'umwaka umwe okay umwaka nawe ni muke ariko ntacyo abaye mu mwaka hazaza yasohere gabura muri gereza n'ukugorora n'ukubagorora birabe ni byiza nimba ari mode mani habwe icyubahiro yagombaga guhanwa n'ukuri rwose n'ubwo warubona abyumva gutya akavuga ko wicuza kuba uwa batarafunzwe ibyo bintu urumva haraho bihuriye ibyo bintu ntaho bihuriye reka nze nkubwire ibintu ra mugabo yavuze ku mugore we ni yicarubozo ntago umugabo wange yigeze avuga ibintu by'iyicarubozo kandi naho yabivuga ngewe mbasha gusporta ibintu byose rega ngewe mbasha gusporta rega nge ndi isomo ngewe ndi isomo ku bantu bashaka kwiga bagafata badafite ibikode ndi isomo umuntu agomba kwigiraho kwihangana ibyambayeho nange nubwo bibabaje ariko ari ibintu biteye isoni biteye nishoze ari amagambo umugabo yavuze ateye isoni ntago ari amagambo meza yego kucyawe giti se ikitarabaye kiza nuko abitangaza nuko yaba yarabeshye ikitarabaye kiza ni kiwe nuko yabitangaje reka nkubwire kuba yarabeshye sinari impari naho yaba yarabibonye anabifitiye amakuru ntago yarakwiye gufata umugore we babyaranye abana ngo agende avuge biriya bintu biteye isoni ni iyicarubozo ikosa yakoze nuko yabishyize ahagaragara iyo abijyana mu muryango cyangwa akabijyana muri ribu cyangwa muri polisi nta kibazo ariko nimba umuntu w'umubyeyi nkuriya si no kubivuga mu kanwa rega bintera isoni umurega ibintu nka biriya by'umwanda biteye isoni umuntu w'umubyeyi hari ibintu wavuga umuntu ako ari ibintu biba birenze
umuntu w'umubyeyi wabyaye abana bazumva ngo mama we kandi wenda taranabikoze erega abantu bafite technique abantu bafite technique baricara kavuga ati ngiye kumurimbura hari umuntu wavuze ngo mama Sharia ngiye kumukura kuri YouTube n'umuntu wese wamukundaga mwange dosi ibintu yakoze yarabikoze usibye ko nyene byamunaniye kundimbura ko ngese wajya kurandura imizi yange n'ibishyimbo mese kumukura kurebwe eje n'ubundi none ndi kuganira none none ndi kuganira na Mutesi ndi kumaza ati harya abantu bategura kugusebya bungukira he nugwa hasi baza donc n'umuntu uri kubitegura kugira ngo agusimbure mu mwanya urimo ari kubikibazo nta muntu kwisi uteze kuba mama Sharirene nuza uzaza urundi ntibishoboka buri wese n'ikinege kwisi urebe umuntu ushobora kuvuga ngo agiye kurimbura mama Sharirene kuko njye wibyambayeho byarateguye kandi bitegurwa n'itimu sibyo ariko ngiye kuko nzi ko imizi yanjye atari y'ibishyimbo nyine ndi yicara nkagera kakaguruka kandi ni nanjye ndaje ndebe imbaraga mufite uri kumva ntavuga ngo koko n'unkura hano uzitwa mama Sharirene official uzavuga nk'ibyo mvuga uzamera nkanje ntago bishoboka ni bwa bugome nyine ni bwa bugome n'amashyari yuzura mu mitima y'abantu hayirirwa avuga ngo ararya yirirwa avuga ngo byagenze gutya umuntu umwe ngiye yaravuze ngo nzatanga ikitwa amafaranga yose mfite ariko uri amugore ntago azongera kugaragara kuri YouTube ari njye avuga arabitegura kandi ko bazi gutegura barategura bashyiramo n'ikintu bita umufungo bahamagara n'abantu babaha ikitwa amafaranga ariko se sinkiri mama Sharirene ndiwe kandi nari nabawe se ubu nibwo nashibuka ubu ni gutangira ahubwo merita ubu nibwo nashibuka kuko imizi yanjye si y'ibishyimbo nta muntu wandandura nge se ndakara abo barandura imizi yanjye yashoreye epfo mu butaka hano kuri ni nkuko wafata inturusu ubona biriya biturusu biriya biti by'inturusu byarumbaraye ku muhanda warageze ukajya kukirimbuza intoki wabishobora tubishyiraho rimwe ibintu by'ingoma mama Sharirene mudukurikiye ushobora kuguhamagara ugasangura busy urahuze nimuvugane tubiviraho rimwe abantu bafitanye ibibazo mu ngo bahisomo kugira ngo n'umuntu udukurikiye bashaka kuguhamagara aryumvira ahangaha kandi igicyo rimufashe reka nkubwire isomo njya mpa abantu bo mu ngo ubundi by'abagore n'ababiri n'abagabo n'abagore n'abagabo nibo babimenya ahubwo amaze kwidumbukiza mwabagore mwe namwe mwabagabo mwe hari ibintu abagore n'abagabo babana mu myaka n'imyaka bamaranye hari ibintu umugabo aba atabasha kuvuga hari n'ibyo umugore aba atabasha kuvuga yego tavugwa nibyo biba bifite imbaraga ni nariyo ntandaro y'induru n'insenyuka ry'urugo hanyuma ibyo abantu bumva n'ibyo babona n'utuntu tworoshye nyine tujya ahagaragara iki isomo naha umuntu wubatse ufite umugabo cyangwa ufite umugore ni ukubwira umugore ngo wirinde kuba intandaro y'isenyuka ry'urugo rwawe nkabwira umugabo ngo wirinde kuba intandaro y'isenyuka ry'urugo rwawe kuko burya Imana yo mu ijuru iyo yitegereje imenya nyirabayazana kandi byange bikunde finali y'umugore n'umugabo iyo batandukanye ntago bashobora kuzagikuzimo hatagaragaye uwakoshereje undi ntago bagikuzimo hatagaragaye nyirabayazane iyo ari wowe wagize uruhare mu isenyuka ry'urugo rwawe birangira umenyekanye waba umugore waba umugabo naho waba wariyoberanyije bingana gute kuko ibyo umuntu akora biragenda bikakura birakura bigakura bikakura yarabishyize muri we amaherezo bikazaturumbuka bikagera ahagaragara bakavuga bati burya wa mugore disi yari yararushye burya wa mugabo yari yaragowe niyo mpamvu mbabwira ngo birinde kuba intandaro kubera ko urugo rwubakwa n'abantu babiri umugabo aba ari umuyedi n'urugero umugabo aba ari umuyedi umugore ari umuhereza nta muntu wafata inzu ya kadastre ngo agiye kuyubaka ari umufundi wenyine ngo ajye amanuka hejuru se ntabwo iyo nzu yakuzura nimba rero umugabo ari umuyedi umugore ari umuhereza nyine nuko mu rugo bigomba kumera kugira ngo rwubakwe ariko umugabo naba umuyedi akaba n'umuhereza bizamuvuna ntazabishobora
yego kandi numugore nabo muyeda kaba numufundi nawe ntago azabishobora ikindi wenda cyakabiri nabwira bubatse niba bona ibintu bitagenda neza kugira ngo bakubitane amashoka bicane habe gukemura ibibazo hatabaye amakimbirane habe ho guharira no kurekura nk'ubu ngenje gutandukana n'umugabo nakoze ikintu bitakurekura ndekura ibikoresho byo mu nzu ndekura ufite ibintu byinshi narekuye ndekura ayo mazu narayarekuye narayarekuye nayarereye kure kandi yo narekura sefite abana se batanu ubuse muri iki gihugu cya Kagame uriya mubyeyi mwiza dukunda nta tegeko rirengera umwana n'umugore rihari kuki se ntashinze amatwi ngo njye kuvuga ni turagabana uyu mutungo simfite uburenganzira ariko kakantu ko gukemura ibibazo hatabaye amakimbirane ndemera mba mu bukode igipango cy'imiryango itandatu gihari hari mu Kamenge baduta hanze n'abana batanu igipango gihari tukabwirirwa tukaburara igipango gihari nubi igipango kigeze gute kirahari ubusa simfite yomba nimba hari umugore ugomba kugira ibipango n'amayetaje mwisi yababaho yitwa mama Charlene official ubusa ko nabikemuye muri ubwo buryo hari induru nigeze nteza mu kagari no mu murenge ngo naje guhangana kandi abantu benshi bapfa imitungo bagapfa ibintu atwara ibintu byose byo munza imana ntiyampaye fite frigo nziza ifite agaciro kagera muri 600 fite kwiziniyeri nziza fite salon nziza fite materiel yabakira n'abashitsi se ndabakira ariko nge ntango namugira oya reka nkubwire nakira abashitsi ako kubera ubucuyi bw'abarokore byonyine kugira ngo winjire wanje mbanza kuverifiye kuko bwa bugo ry'isinke bugira ari umuntu uza agasiga guhambye ubutazongera kugaruka ntago rero mwe abakitsi bose nge nabakira rwose mbivugiye kuri kamera umushyitsi nzakiri wanjye muri salo sha uzaba zabutwika kabisa yego suko nanga abashyitsi nuko abantu babaye abacuye udashyize mu bwenge eh ntago abantu bose rwose singiye kukubeshya abantu bose sinabaki ugendera wese ntagarazanywe n'ikizi ikisha umuntu ushyira ji yawe niye hano wanyarukira mu gikaro gasanga gushyiremo tugirigiri ubwo se nabanshaka iki ntago ari bose muri make yego ubwo ngubwo niyo mpamvu nkubwira ngo abantu bajye biga gukemura ibibazo hatabayeho amakimbirane yego murakoze cyane abari badukurikiye use dushatse ntitwasoreza hara wumvise ntiyumvise teka nimba ndi message naba mbaniganye mwayitanga kugira ngo dusoze ikiganiro message wenda sigaranye ndashaka kubwira abantu bakunda byacitse bashyushya inkuru z'abaturanyi babo bagashyushya nkuru na bagashyushya rugamba twose ibyaha abantu barabikora nabazana ibyaha by'abandi kuri kamera nabo bafite ibyaha mwambabariye tukabika ama video y'abantu dufite tukabika ama audio y'abantu dufite tukabika nibihamya by'ubusambanyi bwabo tukabika nibihamya by'abagore bateye inda n'abagabo babateye inda ibi bintu by'umwanda tukareka kubizana hano kuri kamera kubera ko ndi kwibaza wabizanye ese umara kubizana wungutse iki buriye wungutse iki gufata umuntu w'umubyeyi ukaza kumwandagaza kuri kamera ngo ni umusambanyi ngo yatwaye abagabo mwababyeyi mwe ibi bintu mubona atari umwanda ese mubona atari ubukunguzi ntimubona yuko bizadukururira kaga mubona ko aka kavuyo kari aha ngaha Imana yakomeza kukwihanganira wambabariye nimba nanarwaye ukandwaza wasanze mu gikaru kampugura nakwemerera bigakunda hakundi tubabazwa n'iki nimba umuntu yarananiranye ntiyananiranye iwawe muri salo ntiyananiranye muri kampani yawe wamuhaye makazi ariko warugerageje kuvuga aho ngaho wenda reka ngure kuri case nzi nimba umuntu avuga ati nge warugiye gutwara umugabo wa murumuna wanjye ukumva ntacyo avugira warugiye gutwara umugabo wa murumuna wanjye ese wa murumuna we nta munwa agira ese ubundi ntago twacya muri ibibazo mu gikari rega bira ntago ari ubupfura bya bintu ni ubupagani bw'indenga kamere icyo ukoreye kamera nakayunguruzo
muzajya muva hano kuri kamera ayo mwize twayamenye kamera zanyu twazibonye none serekanze nkubwire nimba witwa evangelist ukitwa umukozi w'Imana nitwe ba mbere babika amabanga y'abantu sibyo ubika amabanga y'abagabo bakubikije ay'abagore bakubikije aho umugabo akubwira ati mbabarira duhure nkubwire nakoze amabi ntago nshaka ko uyu mwaka utangira nkiri umunyamabi kandi uwo mugabo akabikubwira uzu umugore we nimba uri umukozi w'Imana utagira ibanga ukaza kuvugira abantu kuri wambonye hanyuma ukicara ngo ufite abantu uyoboye cyangwa nabubwiriza ba bantu bwiriza hari abakobwa bari bukubwira uko basambanye hari abagore bari bukubwira ukuntu basambanye turakugirira icyizere gute ngo tuzakubitse ibanga ubimve ihamba kandi uri buza gutwikurura abantu naho byo kuvuga ngo ishyaka hanyuma serekanze nkubaze ubundi ko abagore bafite ikibazo ubundi umugabo baramutwara ese ma bamutwaye muki bamutwaye mu gikapu bamutwaye muri amverope bamutwaye mu ikofi cyangwa ni mwishakoje ubundi umugabo batwara koko ariko kana oyama iryo ni wowe urivuze ubuse umugabo baramujyana na Ivan wanje Ivan ko ari wowe washukisha bomboka mujyana arararararara bamujyana bamujyana he nubo n'umugabo wawe hari umugore wa mujyanye ntuzongere kuvuga ngo bamujyanye yari ijyanye urabona mametera barimo umuntu ari mu Rwanda ndari burayi ngo baramujyanye umugabo bamujyanaye se bamukurura mu kiziriko niwe uba wijyanye ibyo rero nta muntu utwara umugabo umuntu w'umugabo baramutwara ufite ubwanwa ntago bamujyana niwe uba wijyanye se baba bamuhetse cyangwa bamushyize muri boot no ntago ari byo tujye tugirirana amabanga nidukemura ibibazo tujye duhamagara abo dushaka kubikemura ubuse byarakemutse ariko nge nabashije umwe muri bo nabashije mudamu witwa Serena muri Pastor Serena na Matese ikibazo cyawe hagati yawe na Mutesi na Eliane mwasanze Mutesi mu mugira inama barambwira ati twamugira inama ashaka kudufungisha ubwo rero mpita mvuga ko wenda gushaka kubafungisha babirakariyemo bakabwira abantu nyine ibyo nta kintu ndi burenzeho ubwo nanjye naba ngiye kuba nkaboreka ngarukira ahangaha ego kubera yuko kuvuga ngo umuntu yashatse kugufungisha ngo kuko amugiriye inama ubundi reka nkubaze ubundi ujya kubabazwa n'ubuzima bwanjye nkande ndi umukobwa wawe ngiyewe si ndi umukobwa wawe ntago wambyaye ntago ngaburira unyishyurira inzu iyo ndwaye ntusura iyo ndwaje ntusura ntuzaho ntaha iyo nama ujya kungira nshaje usibye ko ari ubusutwa n'ubujajwa ntago mbashaka kuvuga nk'ubu nk'umuntu uzikora ngo aje kugira inama mama Charilene kare kose wari uri nimba narabaye ikigugu ubu ndicyo nimba naravangiwe ubu byararenze igite kigororwa kikiri gito ni gute abantu baba bahiye ngo baragira abandi inama sibyo ubu koko ndamutse nkugiriye inama ntuyemere nakuretse ndajya twamugira inama nimwe bamufitiye ubwo se kuki byaba birebire umuntu arinda agera mu rwego rwo kumfungisha kuko ngiye kumugira inama namwihoreye ni inama se cyangwa ni imitima mibi twavukanye no gushaka gukururuka ku bintu uri amugore Mutesi ni umugore mukuru afite imyaka myinshi afite ubwenge ikintu cyose yashaka gukora ikiza n'ikibi yagikora yagitekerejeho kandi aramutse agize ingaruka hari uzazi mwakira ko muri ubu buzima nabonye umuntu ari kurira nta umufasha ko niyo uri kwishima wenda ko ari bwo baza ni gute ngewe wajya gushaka kumfasha mu bitwenge byanjye ntumfashe mu marira yanjye ku buryo ntago ari ishyaka abantu bagira ahubwo abantu ntibafite indangagaciro ntago bafite n'ubumuntu twamugiriye inama hanyuma aranga none se nimba yaranze birakureba nabi ndaya ntibikureba nabo umusambanye ntago bikureba urajya gushyiramo imbaraga ngo yaranze nyine kubera ko imyaka amaze ku isi ni myinshi kandi ikindi uwo muntu ni mu bitwebwe turi beza wowe uri mwiza koko uri isuzumye ubona wowe uri mwiza bariya niba babi ahubwo dufata ibyaha tukabishyira mu byiciro uwakoze icyaha n'uwamusakaje se ugira ngo bibaye ngombwa ko bajya mu ijuru bajyana bibaye ngombwa ko bagikuzima bajyanayo ahubwo ndumva ibyo tutakikorera cyangwa dukorerwa tukababara tukabikorera abandi
uzarebe wanjamye umwe muri bo yego arahaguruka hagarara ese nimbuzi ko kuvuga kukuvuga bikubabaza kuki wowe ujya kuvuga abandi numva icyo kintu ari cyo twashengeraho nimba ushobora kumvuga nkababara kuki nge nzaza kuri kamera nka kuvuga ibyo tukorera abandi nitwumva twebwe bitubayeho tukishima ntacyo tujye tubikora ariko nubona umuntu ikintu yagukorera cyakubabaza ntukagikorere mugenzi wawe ikindi ntitukinjire mu buzima bw'abantu kuko twese turorohewe do nimba hari abantu bikoreye nabirabura bikoreye imitwaro hanyuma bakajya kugerekaho n'amatoni y'abandi ubundi buri wese yamenye ibye yakareba nibimure yego Mashere murakoze cyane Imana ibahe umugisha ndabashimiye no butane se ko twaganire neza bizatuma no butanga rukamukanyakira nta kibazo ikintu nanga n'abantu bambaza ibintu bidafite gahunda ubundi umusada wanjye wo gutanga inama n'ibitekerezo nta muntu numwe nta hikiganiro ikintu nanga rero n'abantu bakunda ndaza kureba tetero ribushyire nagutwiki kandi mwagiye mutwika mukareka gutwika ariko nzaguye ikiganiro ubutaha kuko ntacyo nabonye wubaka urakoze cyane Imana iguhe umugisha reka dusoze n'uri nisengesho turagushimye mwami wacu Yesu ushyigikira ibyavugiwe aha hantu kugira ngo bigirire umumaro abantu kandi utange ubwenge ndetse buvanze n'imbaraga ugirire neza abantu bawe uhembura umurimo wawe mu mpande zose urakoze cyane icyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu amen